Yesu nashimwe bene data, nge nanone kuza imbere hano nshimye Imana ko aka kanya ngiye kuduha amahirwe yo gukomeza dusoma ijambo ryayo. Ndashima ku byiza byose igenda idukorera. Nishimye aka kanya kuko umwuka wayo tuba tugihumeka. Hari benshi baba bifuje, hari benshi bari mu bitaro, hari benshi baba bifuje kuba bari no kuvuga ariko ntibibakundire. Twebwe rero siko turi beza, siko icyo turusha abandi, ahubwo ni ubuntu bwayo n'urukundo rwayo. Ni byinshi cyane twashimira Imana. Iteka mpora nkunda gushima Imana iyo ntangiye, kuko urukundo rwayo kuri twe ruraturenga. Niyo mpamvu idukorera byinshi cyane, niyo mpamvu natwe tugomba guhora tuyishimira. Kandi nongera gusabira aho uri guca mu bihe bikukomereye, mu bihe bitakoroheye, kugira ngo ukomeze wizere Imana, ukomeze uyisenge, igihe nikigera izagusubiza. Ubushize twarangije igitabo cy'Ingoma ya kabiri. Twari twarangirije kuri titre yavugaga ngo umwami Kuro ategeka ko bongera kubaka urusengero. Naho ngaho igitabo cy'Ingoma ya kabiri kirangirira. Uyu munsi rero tugiye gutangira igitabo cya Ezira. Igice cya mbere avuga ngo umwami Kuro ategeka ko bubaka urusengero. Ni ukuvuga ngo ni igice birakomereza kuri iyi nkuru ya Kuro. Mu mwaka wa mbere wo ku ngoma ya Kuro, umwami w'Ubuperesi, Uwiteka atera umwete umutima wa Kuro umwami w'Ubuperesi ngo ijambo Uwiteka yavugiye mu kanwa ka Yeremiya risohore. Ategeka ko bamamaza itegeko mu gihugu cye cyose, kandi arandika ati: Kuro umwami w'Ubuperesi aravuga ati, Uwiteka Imana nyir'ijuru yangabiye ibihugu by'abami bose bo mu isi, kandi yanyihanangirije kuyubakira inzu i Yerusalemu mu Buyuda. None umuntu wo mu bantu bayo wese uri muri mwe Imana ye ibane nawe, azamuke ajye i Yerusalemu mu Bayuda, yubake inzu y'Uwiteka Imana ya Isiraheli, ariyo Mana iba i Yerusalemu. Kandi umusuke wese usigara aho yasuhukiye, abantu baho ntibamufashishe ifeza n'izahabu n'ibintu n'amatungo, ukuyemo amaturo baturira inzu y'Imana y'i Yerusalemu babikunze. Nuko abatware b'amazu y'abasekuruza b'Abayuda n'Ababenyamini bahagurukana n'abatambyi n'Abalewi n'abandi bose Imana yateye umwete wo guhagurukana ngo bajye kubaka inzu y'Uwiteka i Yerusalemu. Maze abaturanyi babo babatwerera ibikoreshwa by'ifeza n'izahabu n'ibindi bintu n'amatungo n'ibintu by'igiciro cyinshi, ukuyemo ibyo batuye byose babikunze. Kandi n'umwami Kuro asohora ibintu byakoreshwaga mu nzu y'Uwiteka, ibyo Nebukadinezari yari yaranyaze i Yerusalemu, akabishyira mu ngoro z'ibigirwamana bye. Ibyo Kuro umwami w'Ubuperesi abikuzamo Mitiredati w'umunyabintu, nawe abibarira Sheshibasari igikomangoma cyo mu Bayuda. Kandi umubare wabyo ni uyu: amasahani y'izahabu 30, n'ay'ifeza 1000, n'imishyo 29, n'ibyungu by'izahabu 30, n'iby'ifeza by'uburyo bwa kabiri 410, n'ibindi bikoreshwa 1000. Ibikoreshwa byose by'izahabu n'ifeza byari 5400. Ibyo byose Sheshibasari yabizamukanye ubwo abanyagano bavanwaga i Babuloni bagasubira i Yerusalemu. Igice cya kabiri haravuga ngo abanyagano basubiye iwabo. Kandi abo muri icyo gihugu Nebukadinezari umwami wa Babuloni yajyanye ari imbohe, akabajyana i Babuloni. Abavuye mu bunyage bagasubira i Yerusalemu n'i Buyuda, umuntu wese agasubira mu mudugudu w'iwabo n'aba. Nibo bazanye na Zerubabeli na Yeshuwa na Nehemiya na Seraya na Redaya na Moridekayi na Bilishani na Misipari na Bigivayi na Rehumu na Bana. Umubare w'abagabo bo mu Bisiraheli ni uyu: abo muri bene Paroshi ni 2172, abo muri bene Shefatiya ni 372, abo muri bene Ara ni 775, abo muri bene Pahati Mowabu bo muri bene Yoshua na Yowabu ni 2812, abo muri bene Elamu ni 1254, abo muri bene Zatu ni 945, abo muri bene Zakayi ni 760,
abo muri bene Bani ni 642, abo muri bene Bebayi ni 626, abo muri bene Azigadi ni 1222, abo muri bene Adonikamu ni 666, abo muri bene Bigivayi ni 2056, abo muri bene Adini ni 454, abo muri bene Ateri ba Ezekiya ni 98, abo muri bene Besayi ni 323, abo muri bene Yora ni 112, abo muri bene Hashumu ni 223, abo muri bene Gibani ni 95, abakomoka mu mujyi wa Betelehemu ni 123, abagabo ba Binetofa ni 56, abagabo ba Anatoti ni 128, abakomoka mu mujyi wa Azimaveti ni 42, abakomoka mu mujyi wa Kiriyatarimu n'uwa Kefira n'uwa Beroti ni 743, abakomoka mu mujyi wa Rama n'uwa Geba ni 621, abakomoka mu mujyi wa Mikimasi ni 122, abakomoka mu mujyi wa Beteli n'uwa Ayi ni 223, abakomoka mu mujyi wa Nebo ni 52, abakomoka mu mujyi wa Magibishi ni 156, abo muri bene Eramundi ni 1254, abo muri bene Harimu ni 320, abakomoka mu mujyi wa Rodi n'uwa Hadidi n'uwa Ono ni 725, abakomoka mu mujyi wa Yeriko ni 345, abakomoka mu mujyi wa Senaya ni 3630. Umurongo wa 36 ku gice cya kabiri avuga ngo abatambyi n'Abalewi basubiyeyo. Abatambyi bene Yedaya bo mu muryango wa Yeshuwa ni 973, abo muri bene Imeri ni 1052, abo muri bene Pashuri ni 1247, abo muri bene Harimu ni 1017, Abalewi bene Yeshuwa na Kadimiyeli bo muri bene Hodaviya ni 74, abaririmbyi bene Asafu ni 128, abo mu bakumirizi bene Shalumu ni bene na bene Ateri na bene Tarimoni na bene Akubu na bene Hatita na bene Shobayi bose ni 139, Abanetinimu bene Siha na bene Hasufa na bene Tabaoti na bene Kerosi na bene Siyaha na bene Padoni na bene Rebana na bene Hagaba na bene Akubu na bene Hagabu na bene Sharumayi na bene Hanani na bene Gideri na bene Gahari na bene Reyaya na bene Resini na bene Nekoda na bene Gazamu na bene Uza na bene Paseya na bene Besayi na bene Asina na bene Meyunimu na bene Nefusimu na bene Bakibuki na bene Akufa na bene Harihuri na bene Basiruti na bene Mehida na bene Harisha na bene Barikosi na bene Sisera na bene Tema na bene Nesiya na bene Hatifa. N'abuzukuruza b'abagaragu ba Salomo ni bene Sotayi na bene Sofereti na bene Peruda na bene Yara na bene Darikoni na bene Gideri na bene Shefatiya na bene Hatiri na bene Poke Retiha Sebaimu na bene Ami. Abanetinimu bose n'abuzukuruza b'abagaragu ba Salomo bari 392. Kandi aba nibo bazamutse bava Terimera ni Teriharisha ni Kerubu na Adani na Imeri, ariko ntibabasha kwerekana amazina y'abasekuruza n'imbyaro zabo yuko ari Abisirayeli koko. Abo muri bene Deraya na bene Tobiya na bene Nekoda ni 652. Kandi nabo mu batambyi bene Hebaya na bene Hakosi na bene Berizirayi w'umunyagaleyadi washatse umugeni mu bakobwa ba Barizirayi w'umunyagaleyadi akamwitirirwa. Abo bashatse amazina yabo mu mibare yo kuvuka kwabo ntibayabona. Icyo cyatumye batekerezwa nk'abahumanye bagakurwa mu batambyi.
umutsi rushata, ababwira yuko batarya ku bintu byejejwe cyane kugeza ubwo hazaboneka umutambyi ufite urimu na tumimu. Umurongo wa 64 ku gice cy'akaraga ngo abasubiyeho bose n'ibintu byabo n'amaturo yabo. Nuko iteraniro ryose riteranye ryari inzovu enye n'ibihumbi 2,360. Udashyizeho abagaragu babo n'abaja babo, umubare wabo bari 7,337. Kandi bari bafite abagabo n'abagore b'abaririmbyi 200. Amafarashi yabo yari 736, n'inyumbu zabo zari 245, n'ingamiya zabo nazo zari 435, n'indogobe zabo zari 6,720. Bamwe mu batware b'amazu y'abasekuruza bageze ku nzu y'Uwiteka iri i Yerusalemu, baturana umutima ukunze mu maturo y'inzu y'Imana ngo bayishinge ahantu hayo. Batanga uko babashije, bashyira mu bubiko bw'ibikoreshwa umurimo dariki z'izahabu inzovu 6,100, n'indatira z'ifeza 5,000, n'imyambaro 100 y'abatambyi. Nuko abatambyi n'abalewi n'abantu bamwe n'abaririmbyi n'abakumirizi n'abanetinimu baba mu midugudu yabo n'Abisirayeli bose mu midugudu yabo. Igice cya 3 baravuga ngo bashinga icyotero cy'Imana. Nuko ukwezi kwa 7 kubonetse, ubwo Abisirayeli bari mu midugudu yabo, abantu bateranira i Yerusalemu icyarimwe. Maze Yoshua mwene Yosadaki ahagurukana na bene se b'abatambyi na Zerubabeli mwene Sheyalutiyeli na bene se, bakora icyotero cy'Imana ya Isiraheli cyo gutambiraho ibitambo byoswa, nk'uko byanditswe mu mategeko ya Mose umuntu w'Imana. Icyotero bagiteka ku gitereko cyacyo, kuko bari bafite ubwoba batewe n'abantu bo muri ibyo bihugu. Bagitambiraho Uwiteka ibitambo byoswa bya mu gitondo n'ibya nimugoroba. Umurongo wa 4 ku gice cya 3 haravuga ngo baziririza iminsi mikuru y'ingando. Kandi bagira ibirori byo kuziririza iminsi mikuru y'ingando nk'uko byanditswe. Batamba ibitambo byoswa by'iminsi yose uko umubare wabyo wari uri, bakurikije itegeko ry'ibyategekewe umunsi wose. Hanyuma batamba igitambo cyoswa gitambwa ubudasiba n'ibitambo byo mu mboneko z'amezi, n'iby'ibirori by'Uwiteka byategetswe byose byejejwe, n'iby'umuntu wese washakaga gutura Uwiteka ituro abitewe n'umutima ukunze. Ku munsi wa mbere w'ukwezi kwa 7 niho batangiriye gutambira Uwiteka ibitambo byotswa, ariko imfatiro z'urusengero zari zitarashingwa. Kandi bahemba abubatsi n'ababaji impiya, Abisidoni n'Abitiro babaha ibyo kurya n'ibyo kunywa n'amavuta, kugira ngo bazane ibiti by'imyerezi babikura i Lebanoni bakabizana ku nyanja, bakabigeza i Yopa, bakurikije itegeko bategetswe na Kuro umwami w'Ubuperesi. Umurongo wa 8 ku gice cya 3 waravuga ngo bashinga imfatiro z'urusengero. Nuko mu mwaka wa 2 uhereye aho bagereye ku nzu y'Imana i Yerusalemu, mu kwezi kwa 2 niho Zerubabeli mwene Sheyalutiyeli na Yeshua mwene Yosadaki batangiye gukora, bafatanyije n'abandi batambyi n'abalewi bene wabo n'abavuye mu bunyage bakaza i Yerusalemu bose. Bategeka abalewi bamaze imyaka 20 n'abayishigaje ngo bahagarikire umurimo w'inzu y'Uwiteka. Maze Yoshua ahagurukana n'abahungu be na bene se Kadimiyeli n'abahungu be bene Yuda na bene Henadadi n'abahungu babo n'abalewi bene wabo, bajya gukoresha abakozi b'umurimo w'inzu y'Imana. Nuko ubwo abubatsi bashingaga urufatiro rw'urusengero rw'Uwiteka, bashyiraho abatambyi bambaye imyambaro yabo bafite amakondera, n'abalewi bene Asafu bafite ibyuma bivuga, ngo basingize Uwiteka nk'uko Dawidi umwami wa Isirayeli yategetse. Bikiranya basingiza Uwiteka bamushima bati, erega Uwiteka ni mwiza, n'imbabazi agirira Abisirayeli zihoraho iteka ryose. Maze abantu bose barangurura amajwi arenga basingiza Uwiteka, kuko urufatiro rw'inzu ye rushinzwe. Ariko benshi mu batambyi n'abalewi n'abatware b'amazu y'abasekuruza, ab'abasaza bari babonye inzu ya mbere, babonye urufatiro rw'inzu rushinzwe imbere yabo, bararira cyane baboroga. Abandi benshi basakuza cyane bishima, bituma abantu batabasha gutandukanya ijwi ry'ibyishimo by'abantu n'ijwi ryo kurira kwabo, kuko
kuko abantu basakuzaga amajwi arenga urusaku rukagera kure. Igice cya kane haravuga ngo abanzi bashaka kubabuza. Bukeye abanzi b'Abayuda n'Ababenyamini bumvise yuko abavukiye mu bunyage bubakira Uwiteka Imana ya Isirayeli urusengero, baherako begera Zerubabeli n'abatware b'amazu y'abasekuruza, baramubwira bati, nimureke twubakane kuko dushaka Imana yanyu nk'uko namwe muyishaka, kandi twayitambiraga ibitambo uhereye ku ngoma ya Esarihadoni umwami wa Ashuri watuzamuye akatuzana hano. Ariko Zerubabeli na Yeshuwa n'abandi batware b'amazu y'abasekuruza b'Abisirayeli barabasubiza bati, ntacyo duhuriyeho cyatuma mwubakira Imana yacu inzu, ahubwo nitwe ubwacu tuzubakira Uwiteka Imana ya Isiraheli nk'uko Kuro umwami w'Ubuperesi yadutegetse. Maze abantu bo mu gihugu batera Abayuda gucika intege mu iyubaka, barabarushya, bagurira abo guhimba inama zo kubabuza gusohoza ibyo bagambiriye. Biba bityo igihe Kuro umwami w'Ubuperesi yamaze ku ngoma. Bageze ku ngoma ya Dariyo umwami w'Ubuperesi. Ku ngoma ya Ahasuwerusi akijya kwima, barandika barega abaturage b'i Buyuda n'ab'i Yerusalemu. Ku ngoma ya Aritazeruzi, Bishiramu na Mitiredati na Tabeli na bagenzi babo bandi bandikiye Aritazeruzi umwami w'Ubuperesi. Urwo rwandiko rwanditswe mu nyuguti z'Abasiriya no mu rurimi rwabo. Rehumu umutware w'intebe na Shimushayi umwanditsi bandikira umwami Aritazeruzi urwandiko barega ab'i Yerusalemu bati, Rehumu umutware w'intebe na Shimushayi umwanditsi na bagenzi babo bandi b'Abadinayi n'Abafarisataki n'Abataruperi n'Abafilisiti n'Abareki n'Abanyababuloni n'Abashushanyi n'Abadehayi n'Abanyeramu n'ayandi mahanga yose, umutware mukuru w'icyubahiro Osinapari yambukije akabatuza mu mudugudu w'i Samariya no mu kindi gihugu cyo hakurya y'uruzi n'ibindi nk'ibyo. Umurongo wa 11 ku gice cya kane haravuga ngo abanzi bandikira umwami babarega. Aya magambo niyo yakurikije ayo mu rwandiko boherereje umwami Aritazeruzi bati, twebwe abagaragu bawe bo hakurya y'uruzi n'ibindi, Nyagasani umenye yuko b'Abayuda bavuye aho uri bakaza bakadusanga i Yerusalemu. Ubu ngubu barubaka umudugudu mubi w'igomero, kandi dore bujuje inkike, bamaze gusana urufatiro. None Nyagasani umenye yuko uwo mudugudu niwubakwa inkike zawo zikuzura, ntibazatanga umusoro cyangwa ihoro cyangwa ikoro, nuko iherezo ryabyo abami bazatubwirwa. None rero kuko dutunzwe n'ibwami, ntitube twabona umwami asuzugurwa, nicyo cyatumye dutuma ku mwami tukabimumenyesha, kugira ngo bashake mu gitabo cyibutsa ibyabaye ku ngoma za basogokuruza. Nuko uzabisanga muri icyo gitabo cyo kwibutsa, umenye yuko uwo mudugudu ari umudugudu ujya ugoma, ugatubya abami n'ibihugu byabo, ukabibagandishiriza mu bihe bya kera, ndetse nicyo cyatumye uwo mudugudu usenywa. Turaburira umwami yuko uwo mudugudu niwubakwa inkike zawo zikuzura, nta mugabane uzagira hakurya y'uruzi. Umurongo wa 17 ku gice cya kane haravuga ngo umwami ategeka ko baba baretse kubaka. Maze umwami yoherereza Rehumu umutware w'intebe na Shimushayi umwanditsi na bagenzi babo bandi babaga i Samariya no mu bindi bihugu byo hakurya y'uruzi urwandiko, arabasubiza ati, amahoro n'ibindi. Urwandiko mwatwoherereje barudusomeye imbere neza. Ntegeka yuko bashaka kandi basanga uwo mudugudu mu bihe bya kera waragomeraga abami koko, ubugome n'ubugande byabonekaga muri wo, kandi ngo habagamo abami bakomeye cyane bategekaga Yerusalemu n'igihugu cyose cyo hakurya y'uruzi, kandi ngo bahabwaga umusoro n'ihoro n'ikoro. Nuko rero nimushyireho itegeko kugira ngo abo bagabo barekeraho umudugudu we kubakwa kugeza aho ubwanjye nzabyitegekera, kandi mwirinde mwe gutenguha muri ibyo, kugira ngo ikibi kidakura abami bagatubirwa. Nuko bamaze gusomera urwandiko rw'umwami Aritazeruzi imbere ya Rehumu na Shimushayi umwanditsi na bagenzi babo, baherako bahaguruka vuba bajya Yerusalemu,
aho abayuda bari bababuza kubaka ku maboko no ku gahato. Nuko umurimo w'inzu y'Imana iri Yerusalemu bawurekeraho kugeza mu mwaka wa 2 wo ku ngoma ya Dariyo umwami w'Ubuperesi. Igice cya 5 aravuga ngo abahanuzi babatera umwete bongera kubaka. Nuko abahanuzi Hagayi na Zekariya mwene Ido bahanurira abayuda bari i Buyuda n'i Yerusalemu, babahanuriraga mu izina ry'Imana ya Isiraheli. Bukeye Zerubabeli mwene Sheyalutiyeli ahagurukana na Yeshuwa mwene Yosadaki batangira kubaka inzu y'Imana iri Yerusalemu bari kumwe n'abahanuzi b'Imana babafashaga. Muri iyo minsi haza Tatenayi igisonga cy'umwami cyo hakurya y'uruzi na Shetari Bozenayi na bagenzi babo baza aho bari barababaza bati, ninde wabahaye itegeko ngo mwubake inzu ngo muzuze n'iyi nkike? Kandi barababaza bati, abagabo bubaka inzu bitwa bande? Ariko amaso y'Imana yabo aba ku batware b'Abayuda ntibababuza kubaka. Mu gihe batumye kuri Dariyo kugeza ubwo igisubizo cyaje mu rwandiko rw'ibyo. Aya magambo niyo akurikije ayo mu rwandiko rwanditswe na Tatenayi igisonga cy'umwami cyo hakurya y'uruzi na Shetari Bozenayi na bagenzi babo b'Abafarisaki bari hakurya y'uruzi bakarwoherereza umwami Dariyo. Umurongo wa 7 igice cya 5 avuga ngo abanzi bongera kwandikira umwami, bamwoherereza urwandiko rwanditswe rutya ngo, umwami Dariyo nimuhorane amahoro masa. Nyagasani, umenye ko twagiye mu gihugu cy'Ubuyuda ku nzu y'Imana nkuru yubakwa n'amabuye manini kandi yomekwaho ibiti ku nsika zayo. Iyo myubakire irakomeza kujya imbere, irubakitse, bafite umwete. None twabajije abakuru tuti, ninde wabahaye itegeko ngo mwubake inzu ngo muzuze n'iyi nkike? Kandi twababajije n'amazina yabo kugira ngo tuyakubwire, kandi ngo twandike n'amazina y'abagabo babatwara. Nuko baradusubiza bati, turabagaragu b'Imana nyir'ijuru n'isi, kandi turubaka inzu yari yubatswe kera hashize imyaka myinshi, uyu mwami wa Isirayeli mukuru yubatse akayuzuza. Ariko hanyuma basogokuruza barakaje Imana nyir'ijuru, ibagabiza Nebukadinezari umukaludaya umwami w'i Babuloni, asenya inzu, ajyana abantu ho iminyago i Babuloni. Ariko mu mwaka wa 1 wa Kuro umwami w'i Babuloni, uwo mwami yategetse itegeko y'uko iyi nzu y'Imana yubakwa, ndetse n'ibikoreshwa byo mu nzu y'Imana by'izahabu n'ifeza, ibyo Nebukadinezari yari yaranyaze mu rusengero rw'i Yerusalemu akabijyana mu ngoro y'i Babuloni. Umwami Kuro abikura mu ngoro y'i Babuloni babiha umuntu witwa Sheshibasari, uwo yari yagize igisonga cye. Aramubwira ati, jyana ibi bintu ugende ubishyire mu rusengero rw'i Yerusalemu, inzu y'Imana yubakwe mu kibanza cyayo. Bukeye Sheshibasari uwo araza ashinga ifatiro z'inzu y'Imana i Yerusalemu. Nuko rero uhereye icyo gihe ukageza ubu iracyubakwa kandi ntiruzura. Nuko umwami nabyemera bashake mu nzu y'ububiko bw'umwami i Babuloni barebe yuko bitameze nk'uko umwami Kuro yategetse itegeko ryo kubaka inzu y'Imana i Yerusalemu, maze umwami abidutegekere uko ashaka. Igice cya 6 haravuga ngo Dariyo ahamya itegeko rya Kuro. Amen. Nuko umwami Dariyo ategeka yuko bashaka mu nzu ibikwamo ibitabo by'ibyabaye ahabikwaga ibintu by'igiciro i Babuloni. Babona umuzingo w'igitabo ahitwa Akimeta mu rugo rw'ibwami mu gihugu cy'Ubumedi. Uwo muzingo wari urwibutso wanditswemo utya ngo, mu mwaka wa 1 wo ku ngoma y'umwami Kuro, umwami Kuro ategeka itegeko ry'iby'inzu y'Imana ya Yerusalemu ngo yubakwe, ariho hantu batambira ibitambo, kandi ifatiro zayo bazishinge zihame, uburebure bwayo bw'igihagararo bibe mikono 60 n'ubugari bwayo bube mikono 60. Bayubakisha amabuye manini, impushya 3 n'uruhushya rw'ibiti bishya, kandi ibyo bazatanga kuri yo bizakurwa mu nzu y'umwami, kandi n'ibikoreshwa byo mu nzu y'Imana by'izahabu n'ifeza, ibyo Nebukadinezari yanyaze mu rusengero rw'i Yerusalemu akabizana i Babuloni, babisubizeyo babijyane mu rusengero rw'i Yerusalemu. Ikintu cyose gisubire mu kimbo cyacyo ubushyire mu nzu y'Imana. None rero Tatenayi wowe igisonga cyo hakurya y'uruzi, na Shetari Bozenayi na bagenzi banyu b'Abafarisaki bo hakurya y'uruzi, muhitarure, mureke umurimo w'iyo nzu y'Imana ukorwe,
igisonga cy'abayuda n'abakuru babo mubareke aba ari bo bubaka iyo nzu y'Imana mu kibanza cyayo. Kandi ntegetse itegeko ry'ibyo kubakisha iyo nzu y'Imana, mukwiriye gukorera abakuru b'abayuda, mwende ku bintu by'umwami n'ibyo musoro wabo hakurya y'uruzi, mugire umwete cyane wo guha abo bagabo ibizatangwa, kugira ngo be kuzagira ikibabuza gukora. Kandi n'ibyo bazakena nk'ibimasa n'amasekurume y'intama n'abana b'intama byo gutambaho ibitambo byoswa by'Imana nyir'ijuru, n'ingano n'umunyu na vino n'amavuta, ibyo abatambyi b'i Yerusalemu bazashaka bajye babihabwa uko bukeye. Ntibagasibe, kugira ngo bazajye batambira Imana nyir'ijuru ibitambo by'umubambwe uhumura neza, kandi basabire umwami n'abahungu be kurama. Kandi nciye iteka, umuntu wese uzahindurira itegeko, bazakure inkingi mu nzu ye, bayishinge, bamuterure, bayimuhambireho. Kandi inzu ye bayigire icyavu, bamuhoye ibyo. Kandi Imana yahabesheje izina ryayo, ninesha abami bose n'amahanga yose n'abazaca mu itegeko ryanjye, bakaramburira amaboko yabo ngo basenye iyo nzu y'Imana ya Yerusalemu. Jyewe Dariyo ntegetse iryo tegeko risohozwe n'umwete wose. Umurongo wa 13 ku gice cya 6, urusengero rwuzura barutaha baziririza Pasika. Hanyuma Tatenayi igisonga cy'umwami cyo hakurya y'uruzi na Shetari Bozenayi na bagenzi babo bumvise iby'umwami Dariyo yabatumyeho, babisohoresha umwete mwinshi. Nuko abakuru b'abayuda barubaka, babibashishwa no guhanura kwa Hagayi umuhanuzi na Zekariya mwene Ido. Barayubaka iruzura nk'uko itegeko ry'Imana ya Isirayeli ryari riri, kandi no kubw'itegeko rya Kuro na Dariyo na Aritazeruzi umwami w'Ubuperesi. Iyo nzu yuzura ku munsi wa 3 w'ukwezi kwa Adari, ku mwaka wa 6 wo ku ngoma y'umwami Dariyo. Maze Abisirayeli n'abatambyi n'Abalewi n'abandi bavuye mu bunyage bagira umunsi w'ibirori wo gutaha iyo nzu y'Imana banezerewe. Ubwo batahaga iyo nzu y'Imana, batambye nk'ijana n'amasekurume y'intama 200 n'abana b'intama 400, kandi batambira Abisirayeli bose amasekurume y'ihene 12, uko umubare w'imiryango y'Abisirayeli wari uri. Aba igitambo cyo gukuraho ibyaha. Bashiraho abatambyi uko imigabane yabo ikurikirana, n'Abalewi bajya ku bihe byabo ngo bakorere Imana iri Yerusalemu nk'uko byanditswe mu gitabo cya Mose. Maze abavukiye mu bunyage baziririza Pasika ku munsi wa 14 w'ukwezi kwa mbere, kuko abatambyi n'Abalewi bari biyereje hamwe, bose bari baboneye. Nuko babikira umwana w'intama wa Pasika kubw'abavukiye mu bunyage bose, no kubwa bene wabo nabo ubwabo. Nuko Abisirayeli bari bagarutse bavuye mu bunyage. N'abantu bose bari bitandukanyije n'ingeso mbi z'abapagani bo muri icyo gihugu, bagafatanya n'Abisirayeli ngo bashakane Uwiteka Imana y'Abisirayeli, barasangira. Baziririza iminsi mikuru 7 y'imitsima idasembuwe banezerewe, kuko Uwiteka yabanejeje, kandi yahinduye umutima w'umwami wa Ashuri akabagahukira, kandi akabatwerera amaboko yo gukora umurimo w'inzu y'Imana, ariyo Mana ya Isiraheli. Igice cya 7 aravuga ngo umwami atuma Ezira Yerusalemu. Hanyuma y'ibyo ku ngoma ya Aritazeruzi umwami w'Ubuperesi, Ezira mwene Seraya mwene Azariya mwene Hibukiya mwene Shalumu mwene Sadoki mwene Ahitubu mwene Amariya mwene Azariya mwene Merayoti mwene Zerahiya mwene Uzi mwene Buki mwene Abishuwa mwene Finehasi mwene Eleyazari mwene Aroni umutambyi mukuru. Ezira uwo arazamuka ava i Babuloni, kandi yari umwanditsi w'umuhanga mu by'amategeko ya Mose yatanzwe n'Uwiteka Imana ya Isiraheli. Umwami mu byo yamusabye byose abeshwa n'ukuboko k'Uwiteka Imana ye kwari kuri we. Nuko bamwe mu Bisirayeli bazamukana n'abatambyi bamwe n'Abalewi n'abaririmbyi n'abakumirizi n'Abanetinimu, abo bagiye Yerusalemu mu mwaka wa 7 wo ku ngoma y'umwami Aritazeruzi. Ezira agera i Yerusalemu mu kwezi kwa 5 ko mwaka wa 7 uwo mwami ari ku ngoma, ndetse yahagurutse ku munsi wa mbere w'ukwezi kwa mbere ava i Babuloni, maze ku munsi wa mbere w'ukwezi kwa 5 agera i Yerusalemu abiheshejwe n'ukuboko kw'Imana ye kwari kuri we, kuko yari yaramaramaje mu mutima gushaka amategeko y'Uwiteka ngo ayasohoze, kandi ngo yigishe mu Bisirayeli amategeko n'amateka.
nuko aya magambo yakurikije ayo mu rwandiko umwami Aritazeruzi yahaye Ezira umutambyi n'umwanditsi, ndetse yari umwanditsi w'amagambo y'amategeko y'Uwiteka n'ibyo yategetse Abisiraheli. Mu murongo wa 12 ku gice cya 7 avuga ngo umwami aha Ezira urwandiko rw'abatware ngo bazamufashe. Aritazeruzi umwami w'abami yandikiye Ezira umutambyi, umwanditsi w'amategeko y'Imana nyir'ijuru. Ni amahoro masa n'ibindi. Ntegetse itegeko abantu b'Abisirayeli bose n'abatambyi babo n'Abalewi bari mu bihugu byanjye, abashaka ubwabo kujya i Yerusalemu ngo mujyane, kuko jyewe umwami n'abajyanama banjye 7 tugutumye, ugiye kubaza iby'i Buyuda n'i Yerusalemu nk'uko amategeko y'Imana yawe ufite ameze, kandi mujyane ifeza n'izahabu, ibyo jyewe umwami n'abajyanama banjye twatuye Imana ya Isiraheli iba i Yerusalemu. Kandi ifeza yose n'izahabu uzasanga mu gihugu cy'i Babuloni cyose, hamwe n'amaturo y'abantu n'ay'abatambyi batuririye inzu y'Imana yabo iri i Yerusalemu babikunze badahatwa, nicyo kizatuma ugira umwete cyane wo kujyana izo mpiya, ukazigura ibimasa n'amasekurume y'intama n'abana b'intama, hamwe n'amaturo y'amafu n'ay'ibyo kunywa aturanwa nabyo, ukabitambira ku cyotero cy'inzu y'Imana yanyu iri i Yerusalemu. Kandi bizasaguka ku izo feza n'izahabu, wowe na bene wanyu ko muzashaka kubigenza muzabigenze mutyo, mukurikije ibyo Imana yanyu ishaka. Ni ibintu uhabwa byo gukoresha mu nzu y'Imana yawe, uzabimurikira Imana y'i Yerusalemu. Kandi n'ibintu byose bazashaka kubw'inzu y'Imana yawe, ibyo uzaba ukwiriye gutanga uzajya ubikura mu nzu ibikwamo ibintu by'umwami ubitange. Jyewe ubwanjye umwami Aritazeruzi ntegetse abanyabintu banjye bo hakurya y'uruzi bose yuko icyo Ezira umutambyi, umwanditsi w'amategeko y'Imana nyir'ijuru azabaka cyose, kizajya gitanganwa umwete wose, bigakurikira ku italanto z'ifeza 100 n'indengo z'ingano 100 n'inshuro z'intango za vino 100 n'ibibindi by'amavuta 100 n'umunyu udafite urugero. Ikizategekwa n'Imana nyir'ijuru cyose gukorwa ku nzu yayo kijye gikorwa bitunganye, kugira ngo uburakari butagera mu gihugu cy'umwami n'abahungu be. Kandi tubasobanurire iby'abatambyi n'Abalewi n'abaririmbyi n'abakumirizi n'abanetinimu n'abagaragu b'iyo nzu y'Imana bose uko bangana. Nta itegeko ryo kubaka umusoro cyangwa ihoro cyangwa ikoro. Kandi nawe Ezira, uko ubwenge bw'Imana bukurimo, uzatoranya abatware n'abacamanza bo gucira imanza abantu bo hakurya y'uruzi, abazi amategeko y'Imana yawe bose, n'utayazi muzajye muyamwigisha. Maze utazemera kwitondera amategeko y'Imana yawe n'amategeko y'umwami, bajye bagira umwete wose wo kumucira urubanza, rwaba urwo kwicwa cyangwa urwo gucibwa cyangwa urwo kunyagwa ibye cyangwa urwo kumuboha. Uwiteka Imana y'abasogokuruza ishimwe, yashyize mu mutima w'umwami imigambi imeze ityo yo kurimbisha inzu y'Uwiteka iri i Yerusalemu, kandi niyo yasaguriyeho imbabazi zayo imbere y'umwami n'abajyanama n'imbere y'ibikomangoma bye bikomeye byose. Nukomeshwa imbaraga n'ukuboko k'Uwiteka Imana yanjye ko ari kuri jye, mperako nteranya abakuru bo mu Bisirayeli ngo tuzamukane. Igice cya 8 haraga ngo abazanye na Ezira. Aba nibo batware b'amazu y'abasekuruza, kandi uko niko kuvuka kwabo, abo twazamukanye tuva i Babuloni ku ngoma y'umwami Aritazeruzi. Muri bene Finehasi ni Gerushomu, muri bene Itamari ni Daniyeli, muri bene Dawidi ni Hatushi, muri bene Shekaniya, muri bene Paroshi ni Zekariya, kandi yabaranywe n'abagabo 150 ukurikiranije imivukire yabo. Muri bene Pahatimowabu ni Eliyowenayi mwene Zerahiya, kandi yari kumwe n'abagabo 200. Muri bene Shekaniya ni mwene Yahaziyeli, kandi uwo yari kumwe n'abagabo 300. Muri bene Adini ni Ebedi mwene Yonatani, uwo yari kumwe n'abagabo 50. Muri bene Elamu ni Yeshaya mwene Ataliya, nawe yari kumwe n'abagabo 70. Muri bene Shefatiya ni Zebadiya mwene Mikayeli, nawe yari kumwe n'abagabo 80. Muri bene Yowabu ni Obadiya mwene Yehiyeli, nawe yari kumwe n'abagabo 218. Muri bene Sheromiti ni mwene Yosifiya, nawe yari kumwe n'abagabo 160. Muri bene Bebayi ni Zekariya mwene Bebayi, nawe yari kumwe n'abagabo 28. Muri bene Azigadi ni Yohanani mwene Hakatani,
nawe yari kumwe n'abagabo 110. Muri bene Adonikamu bo hanyuma aya niyo mazina yabo: Elifeleti na Yeyeli na Shemaya, nabo bari kumwe n'abagabo 60. Kandi muri bene Bigivayi ni Utayi na Zabudi, nabo bari kumwe n'abagabo 70. Umurongo wa 15 ku gice cya Muraga ngo Ezira atumira Abalewi n'Abanetinimu, abo bateraniriza ku mugezi ujya Ahava. Twaca ingando tuhamara 3. Nitegereza abantu n'abatambyi, nsanga nta n'umwe wo muri bene Lewi ubarimo. Ntumira Eliyezeri na Ariyeli na Shemaya na Elunatani na Yaribu na Elunatani na Natani na Zekariya na Meshulamu b'abakuru, kandi na Yoyaribu na Elunatani babigisha. Batuma kwa Ido mutware wa Kasifiya, babwira ubutumwa bazabwira Ido na bene se b'Abanetinimu aho babaga i Kasifiya, ngo batwerereze abahereza b'inzu y'Imana yacu. Maze kubw'ukuboko kwiza kw'Imana yacu kwari kuri twe, batuzanya umugabo w'umunyabwenge wo muri bene Mahali mwene Lewi mwene Isiraheli na Sheribiya n'abahungu be na bene se uko ari 18, na Hashabiya hamwe na Yeshaya wo muri bene Merari na bene se n'abahungu babo uko ari 20, n'abo mu Banetinimu, abo Dawidi n'abatware be batanze ngo bakorere Abalewi. Abanetinimu 220 bose bavugwa mu mazina yabo. Umurongo wa 21 mu gice cya Muraga ngo biririze ubusa ku mugezi Ahava. Maze ntegekera kwiriza ubusa aho ngaho kuri uwo mugezi Ahava, kugira ngo twicishe bugufi imbere y'Imana yacu, ngo tuyoboze inzira idutunganiye twege n'abana bacu bato n'ibintu byacu byose. Kuko nagize isoni zo gusaba umutwe w'ingabo z'abasirikare n'iz'abagendera ku mafarashi ngo badutabare ku babisha bacu bari mu nzira. Kuko twari twavuganye n'umwami tuti, amaboko y'Imana yacu ari ku bayishaka bose ngo bagirire neza, ariko imbaraga zayo n'uburakari bwayo birwanya abayireka bose. Nuko twiyiriza ubusa dusaba Imana yacu tuyinginga, yemera kutwumvira. Amen. Umurongo wa 24 ku gice cya Muraga ngo impiya zabo zibitswe abatambyi 12. Maze ntora 12 yo mu batware b'abatambyi, Sherebiya na Hashabiya n'abandi 10 muri bene se, mbagerera ifeza n'izahabu n'ibintu by'amaturo y'inzu y'Imana yacu, by'umwami n'abajyanama be n'abatware be n'Abisirayeli bari bahari bose batuye. Nuko mbagerera italanto z'ifeza 650 n'ibintu by'ifeza italanto 100 n'italanto z'izahabu 100, n'ibyungu by'izahabu 20 byari dariki 1000, n'ibikoreshwa 2 by'imiringa myiza isenwa y'igiciro cyinshi nk'icy'izahabu ndabibashyikiriza. Ndababwira nti, mwege murabereshwa Uwiteka, n'ibintu bikoreshwa nabyo ni ibyera, hamwe n'izo feza n'izahabu n'ituro batuye Uwiteka Imana basegokuruza babikunze. Mube maso mubirinde kugeza aho muzabigerera imbere y'abatware b'abatambyi n'Abalewi n'abatware b'amazu y'abasogokuruza b'Isiraheli mu byumba byo mu nzu y'Uwiteka Yerusalemu. Nuko abatambyi n'Abalewi benda ifeza n'izahabu n'ibindi bintu uko indatira zabyo zanganaga, ngo babijyane i Yerusalemu mu nzu y'Imana. Umurongo wa 31 ku gice cya Muraga ngo Ezira agera i Yerusalemu. Bukeye ku munsi wa 12 w'ukwezi kwa mbere, duhaguruka ku mugezi Ahava tujya i Yerusalemu. Ukuboko kw'Imana yacu kuba kuri twe, idukiza amaboko y'ababisha n'abaduciye ibico mu nzira. Tugeze i Yerusalemu tuhasibira 3. Nuko ku munsi wa 4 bagera ifeza n'izahabu n'ibindi bintu, babigerera mu nzu y'Imana yacu, tubishyikiriza Meremoti mwene Uriya umutambyi, ari kumwe na Eleyazari mwene Finehasi, kandi bari bafatanyije na Yozabadi mwene Yoshua na Nowadiya mwene Binuwi w'Abalewi. Byose barabimurika uko umubare wabyo n'indatira zabyo byari biri. Icyo gihe indatira zabyo byose zirandikwa. Maze abavukiye mu bunyage bakabuvamo, batambira Imana ya Isirayeli ibitambo byoswa, batamba inka 12 z'igitambo cyoswa cy'Abisirayeli bose, n'amasekurume y'intama 96, n'abana b'intama 77, n'amasekurume y'ihene 12, biba igitambo cyo gukuraho ibyaha. Ibyo byose byabaye igitambo cyoserezwa Uwiteka. Maze bashyikiriza abatware b'umwami n'ibisonga bye bo hakurya y'uruzi,
amategeko y'umwami nabo bafasha abantu n'inzu y'Imana, maze bashyikiriza abatware b'umwami n'ibisonga bye bo hakurya y'uruzi amategeko y'umwami nabo bafasha abantu b'inzu y'Imana. Imana ibahe umugisha. Ubutaha tuzakomeza n'igice cya 9 cy'igitabo cya Ezira tunakirangiza, duhite dukomeza n'igitabo cya Nehemiya. Ukuri Imana ikomeze kubaha umugisha muri hose, ikomeze no kubarinda. Tuzakomeza ubutaha.